Ubu kuryambaye ubaye. Ndi umuyobozi, ariko twite kuba ku gace ko ndi umuyobozi. Oya. Ese umuyobozi wa hehe? Umuyobozi wa hehe? Umuyobozi. Umuyobozi wa hehe koko? Oya, Ntabwo reba. uberewe se? Ntabwo uberewe? Reba ukuntu Nase ibi byahi muri kumbira genda aberewe. ubihe. Ikoti ryawe. Urasa hano ni rufite uruhire aha ngaha. Ibi byahi koko. Umva rero, umwe gitufu. Munyubahe, munyubahe, munyubahe. Gitufu twumvikana, gitufu. Eh. Aha, cya macupa, ibintu byaragoranye. How are Ewe, you? ibaze kugira ngo ukine video hajya ngo ni kumidu. Ibaze kugira ukine kumidu urenze kumidu nk'itanu, nta na views n'ibiri. Ubu tuzakora iki? Imana yo mu ijuru ntibizi, kandi Imana yo mu ijuru niyo iva bagategeka, niyo ikora bakumva, nayo itanga umusaruro, kuko icyo Imana irimo byose byose byashoboka. Rero muvandimwe, ni ukwiheba, izuba ryarenga, kora ushishikaye cyane. Ubu nk'umuntu wambwiye ngo nimbijemo, ubu niyo ngiye akazi, ubu kibaye ndi umukozi wo gutwara ibifumbire. None narakanze, bari ku mpemba 80, none ureba ibi bintu banzanyemo Oya. ubu ngubu. Oya, umva nkubwire muvandimwe, inshuti yanjye, bihemu icyo uzaba uragendana n'umwana upangiye ku nyine uzakina comedy, yego bizacamo, ariko wowe senga ushikamye gusa, ubwire Imana ati: "Imana koko, dore ko ndi gushaka umugati w'abana, kandi ukoze ko mfite urubyaro, ko mfite abuzukuru n'abuzukuruza, koko dore ko ndi kubona inzara iri kundegata cyane, nta kuntu wangenza." Aho Imana iri izakumva. Koko se? Ni ukuri. Ko mwana ko nzi ko bitabaho nese, Imana kiri kundeba iri mu ijuru, ubu iri kureba ico ndarya. Umva, oya, ako kaza mubye urizera. Inzara iranyishe, iri Oya. gutuma Oya. nese Imana Kaza nkubaze. itavuze iti: "Wenda reka nkohereze umugati," nuko Kaza nkubaze. ibitekaga ngo byemere. Urizera cyangwa ntawe wizera? Twizera si wizera, inzara iri gutema amara. Yeah, niyo mpamvu rero, niyo mpamvu nyine ntabwo wizera wewe. Nese wizeye wateka amazi umutsima bukaza. Kubera Imana nyine ishobora kubikora. Ah. Oya, wowe ujya usenga uvuga ati: "Mana, Mana yo mu ijuru, ataho uri ndeba icyo ndarya, ndeba icyo ndakora." Mpite nteka. Ushobora kubona umuntu ntabwo mwiriwe, ukabona yakuzaniye ikintu avatamira. Inzara iri gutema amara rwose. Ushobora kubona uretse nta mpamvu Imana yamanuye amana. Amanisi none wenda waga bari kubesha. Mbese abakugemura bose ni kuba bazi? Eh? Akugemura bose ni kuba bazi? Kugemura? Ya, ariko ntari kubaga amazi. Muryoherwe. Ariko abenshi nabo mu muryango. None se ukubona ko gutabazi baguzi ko baturutse he none? Cya mbere cyo njye ngira ngo ni abana banje. Nk'umuntu uri kutureba koko, yadukandira subscribe kuri Bihemu Comedy. Atabagimana nayo Boneri. Na Niyo Boneri Comedy. Yego. Nayo irahari, ariko Niyo Boneri Comedy yo iri imbere kuri Bihemu Comedy, ariko zose wazikoraho da, uri umuntu w'umutima mwiza, wazikoraho rwose. Uri kubona ko rwose mu nda biri kwanga pe, biri kwanga. Ah, ah.